mbonye yuko urwaye mu gitsina urwaye mu ngikibye ngukirwaye kibyimba ngimana yambwe ngo kure deliverance ngo ndagira ngo nguhumirize ngo reka tujye hari ya mugahuru bajayo ngimana irambwe ngo kugira ngo kire ngo mu kibyimba kibyimba kiri mu gitsina cyawe ngo birasaba yuko noherereza yo ikuboko kwanze ngo nkoremo umugore nawe ikiro ikirofa gusa cy'ikigoryi kivana mipanda arabyemera se kiremera mwikariso kivawe kiva yarabanje ngo yohereza yo ukuboko mwikariso arambwe ati kariso iri kumbangamira ati vana ati vana mikariso umugore nawe arasaba ngo ngore gawe avana aba Yego bagiye kugwa divorce bivuze ngo mu mategeko mu mama Sava ni umugore w'umugabo umugore w'umugabo ntagarahabwa divorce n'uryamana nawe ubwo ni bivuze ngo mu kiyo cyangwa mu kirori yari yakomoje kubira ibyo niba umuntu amubwiye ngo uri kwa ka divorce ubize gute se iyo nshuti yatumiye mama Sava katari yagiye kubibwira Pastor Kim akuze ko ari byo akora hanga shitinga cyangwa abu papa Sava yamukatiye yamaze kumwiyama papa Sava yamwiyamye aramubwira ngo ndakwiyamye mvana muri ubwo butiko bwanyu budafite 12 budafite kumurindi budafite 15 tuvuga ibintu dusubira ibindi ariko uyu mupasteur ibintu biri kubera mu masengero nabyo uyu nguyu hakimo ajya kubivuga yarafite amakuru neza yuko mama Sava akunda papa Sava urakose hakimo ibigaragara ryo Nizere ko tumeze neza cyane camarade umeze ute Nza fresh narbi Yagenda ndiragenda Krizo umeze ute Meze neza kabisa big man Weekend yagenze gute Weekend yagenze neza cyane Nabizi ko twagiye gusenga tukaruhuka twarebye na match basket Urumva ko weekend yari meze Yari nziza Weekend buryo irimo imikino weekend irimo kuenjoyinga Nika ndirimo kwegereza imana barampanuriye. Ni umuntu yampanuriye, yampanuriye ibintu byinshi. Ugiye kurongora? Oya, yarampanuriye ariko ngo nengiye kurwara harya umuvuduko w'amaraso wahita gutega umunonoso. Yambwiye ngo nengiye kurwaya, yego. Yambwiye ati nkurikije uko nakubonaga ugiye kurwaye kurawukize. Kindi urabyemera? Kindi bampanuriye ni kera. Iyo kongo nari kuzafungwa imana ikuyeho igifungo kindi ibindi byo nibanga wagiye gusengera he ntago maze ntago nzizina ni kuri telefone ntago nzizina ni kicukira ariko wowe wabonye aho rusengera rufunguye uri njye ndinjira nureze gusenga imana bro rero uzi ikibazo abantu basigaye bafite abantu basigaye bafite ikibazo ngo none se bro nibavuga ngo
insengero igikuru nuko umuntu abasenga imana yeah nje mbono umva ricyo kije ariko kugumbira ngo neze moto ngo ndaminutse ngo ngiye nyabisindu ngo ngiye kakiru usenge yo hafi ari dini ryemera Yesu sibyo niba uri umukaturi kugasenge ni ngombwa kugereje na patches ni ngombwa yuko urenga hano ukagenda ngo ugiye mu giporoso uri mu protesta ntangenda rage mbona hano hafi ndinjira nasenga igihe cyo gutura kigeze none se baguhanuriye bigenze gute turi gusoza amasengesho turi gusoza nyine turi gusoza amasengesho cyangwa yari amateraniro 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 ariko nimugoroba bahera saa 10 kugera saa 1 turi gusoza yaragiye nyine arambwira haguruka ndahaguruka arakuzi se ntaganze wari wicaye imbere nari nicaye inyuma nko ku ntebe nk'iya kane arambwira ndahaguruka ngo uhitamo wenyine yego arambwira ngo ndi umukene ndavuga yego ndi umukene arambwira ati Imana izaguha amafaranga ndavuga urakoze noneho birangije amaze kumbwira ibyo kumbwira ariko ari ibintu bimwe yambwiye atari ubwa mbere mbibwiwe yego hari ibintu bimwe nyine hari Imana ibintu bihuri sinzi ni arugurira ne barege hari ibintu bimwe yambwiye bigize no kubwira sister yagiye gusenga sister rino bamubwiye yagiye gusenga bamumbwira aho ngewe yego none ubu buryo yabimbwiye mu mujini ko nawe yabimbwiye yeah ariko ntago nanje barampanuriye uriya uriya mu pasteur uhanuriye mama Sava kazaronko ngorwana pasava nange yaramanye reka twita reka rina byo twita tujyaho wakangahe kwa reka byo twita tujyaho yego urangu pasteur ngewe nagiye gusengera inshuro nyinshi yego kuko ni Kanombe ni marembo y'ikibuga sister ni hasengera yagiye arambwira tujyane nagiye inshuro zitari munsi ya nkeya pe ni umupasiteri sinzi uburyo itorero rya buriteye uzi indirimbo yitwa Babalao Ya Diamond. Ni ndirimbo y'igisimba cyane. Magufuri Babalao. Nanene Babalao. Iyo ari kubwiriza agafashwa. Eto ngo Babalao akamanuka agakubita umuziki akongera akazamuka. Zayibonye. Sikomeze. Nje nagiye yo mani kuri bonane. Buri bucyabo bonane. Ejo ndasenga. Harya bwo ntibaguhanuriye ra? Babalao. Icyo gihe bahanuriye umukobwa twari wari wicaye inyuma yanjye. Rewe wasohotse arumbwa ati nusohoka amasengesho atarangiye. Iyo modoka irakugonga uhita upfa. Njya kubona agarutse yiruka. Niko yamubwira wa muji. So, mama Sava rero biriya bintu harimo inikawuda. Bro reka tujye tubwizanya ukuri. Nyereka ifoto. Nyizuzane ifoto. Ya mama Sava ari kumwe na Hakimu. Niba yitwa Hakimu. Ina foto mbwira gute uburyo utemera uno muntu agukoraho ukagera erekana uburyo mama Sava yari ameze ibyerekane nyine ku ntoki zawe undi oke tuvuge kandi njye past reka nuvuge kandi njye past yari amufasheho gutya undi ameze gutya ibyo bintu bikorera umuntu wubashye ubikorera umuntu Kristo ibi bintu ntabwo apfa kubikorera umuntu uwo ari we wese oya usibye nibyo ngibyo nigihe byabaye n'uburyarya ariko kugirango yerekane itorero yuko uri umukizwa uyu mutipe ni umwe mu bapasiteri dufite bari muri generasiyo nshyashya nakwita zedi y'abapasiteri bose nsoza uzi urusengero rwe reka maze mbwira Kristo uzi urusengero rwe reba nk'isare iruzura no hejuru no hanze hari ahirya bagatera amatente hajyamo nk'ahantu hamagane hakuzura no muri uruhande rwo turi muhande bagatera amatente hajyamo ahantu manusa uzi kugira ngo ujyeyo umuhamagara umudiyakoni yo ku cyombo waje kunshakira oya nyine nka gutya kugira ngo ujye gusenga kugira ngo ubone umwanya waje kumfatira umwanya umudiyakoni agufatira umwanya bro none kugira ngo bakomerikane abari ku cyombo mva rebo umuntu ugiye kwinjira umuzana hano imbere cyane nk'uko wabivugaga ni rumwe mu rusengero mane ruri rufite abayoboke pe kandi n'ubundi n'umumama wahakoreraga mbere yitwa mana warakoze sinzi niwe umuzi ni naho bahita ni ubundi bahita kwa mana warakoze kuko niwe yasengeraga mbere umwe mu mama nawe wa ufite abayoboke benshi cyane rero iyi ikigaragara cyo nzanira ya message mama Sava yandikiye nde wa mugabo akimara kumuhanurira mbibutse ko uyu mupasiteri yitwa pasiteri Hakimu Harerimana Mbarushimana ende Pasteur Hakimu Harerimana Harumana
Haluman Mbarushiman. Sinzi ariko nyumbona yaro definish. Yego numwe mu bagabo kabisa afite amafresher ya danger urumva. Agasatsa bera gatafisha. Yaraduye subibona se do. Subibona. Ahubwo ndabona hano afite umusatsi mwinshi. Ashiramo. Mbabarira. Ashiramo agapfu. Nzanira, nzanira message. Mama Sava yandikiye. Ura mupasteri. Mama Sava yaramwandikiye. Iyi video mwabonye ninge wayishyize hanze. Iyi ngiye. Ninge mu ninge. Nekarikana nabikwereke kugira mbere yuko gato. Mbere gato buretse gato ndahita mbigeraho. Iyi nuze irijwi ninge wari kuropinza urayibona kuri hose. Ndari postinga. Ikintu cyakugarukaho. Rero uburyo Mama Sava azamuye ibiganza. Sibyo? Rero. Professeur. Ikintu subize nyuma gato. Wumve. There is a way of father that is coming to you. Here was a surprise. Papa Savanusa Mugabawawi. Professor! Wavuzemo hallelujah! Wavuzemo Amina Professor! Papa Sava will be your husband. I professor. Icyo gihe ahita mwandikira yaramuhamagaye pastor icyo iryo juro yari yaraye Dubai Akim yahise ajya Dubai yamuhamagaye Akim washobora kuva ashobora indege none hanga akajya mu Bubiligi ejo akaza mu materaniro numva ukuntu dufite generation y'abapastor bafite amafaranga turanabigarukaho amuhamagaye ntiyamwitaba Mama Sava aramwandikira aramubwira ngo wa mugabo we rero nagusabye ko wasiba video washyize kuri YouTube y'ubuhanuzi budashinga unabizi ko ubeshya sha reka nze nange mbwire abantu iby'ubutubuzi bwawe kuko wanze kunyumva ngo usibe reka nze nguteze ngute hanze kuko abo umaze kubeshya ni benshi ngo uri umuhanuzi nimwe mutuma abantu bacika mu nsengero Mama Sava ahita akora repost ahita ivuze ngo message mwandikiye ahita yipostinga yandikaho ngo akanje n'uyu muteka mutwe muraje mukabone tu ko tutarakabona ndakwanika ashyiraho emoji ziseka buretse gato nese ubundi Mama Sava abwiwe n'iki niba pastor kubeshya atari ubuhanuzi ariko ngiye ndabona no pastor namupinze ndabona atano hose yigeze amusubiza se amuciye amazi oya dore ukuntu bimeze yabaze umuntu akwandikira message nkurwa ngurwo ntago subiza oya oya chama yaravuze ati rero ikintu cyambere cyanyeretse yuko Mama Sava akeneye umugabo Imana yarabinyeretse twaravuganye njyewe na Kim ambwira yuko afite na video uwitwa Miss Uwicyeza Pamela akiva muri Miss Rwanda icyo gihe umugabo witwa The Ben yabaga muri Tanzania umwe za Amerika yarataragaruka Kigali yaramaze imyaka nk'icumi abayo hariya sinibuka niba ringahe uyu mugabo ngo wa Kim niwe muntu wahanuriye uwitwa Pamela yuko azarongorwa n'umuhanzi witwa nde Pamela The Ben iyo video arayikatayiguhaye iyo video arayi okay hama ufite nimero y'umujama witwa wo kunyarwanda witwa Janvier muhamagari oya ije bo ninde ndakubise n'ese ya video iri he iyo video nayo ndaza kwishaka vuba bwangu nyishire hanze iri kunyarwanda oya Kriso ariko uzi yo video bihari aba yari ishyize hanze uwo munsi ubukwe bwabaye cyangwa ubona bavuye mu murenge wese ntashaka gutwika wagiyerekane uyu mutipe rero okay ibindi byo ntago tubihakanye reka tubibazeho ni gute Mama Sava yagiye mu rusengero
byanga byakunda yari yagiye hari nk'umuntu wamutumiye ati ngwino uje mu bitangaza uno umukobwa wamutumiye yego uwo mukobwa wamutumiye rero yashaka ibitangaza ibyo bitangaza iyo umugore bamuhagurukije bakavuga ngo turakubonye buri abagore nibo bantu ba mbere bakunda ubuhamya sinzi niba mubizi namwe mama Sava rero imana ikimubwira ngo umugabo muri video sinzi na mwara yibo oya biragaragara arishima arubona yego ubwa mbere akivuga papa Sava ubona yuko Masava gize akantu oya ko gushidikana none andi magambo mu pasteur arenzaho niya tatuma mama Sava tayishimo kabana oya reka tureke kugera aho ngaho amubwira papa Sava bakimuhagurutse yarambwiye ngo nguhanurire ngo yega barahagurutse mama Sava barambwira ngo barambwira bati imana iguhaye umugabo mama Sava ko mama shaha imana icyuba of course usukuna mubwiye buretse yaramubwiye ngo urimo kwa ka divorce mama Sava ngo yego ntago barayiguha yego bagiye kugwa divorce bivuze ngo mategeko mama Sava ni umugore w'umugabo ntagarahabwa divorce n'uryamana na ubwo ni ngo mukiyo cyangwa mu kirori yari yakomoje kubiri byo niba umuntu amubwiye ngo uri kwa ka divorce ubizi gute se iyo nshuti yatumiye mama Sava katari yagiye kubibwira pastor Kim akuze kari byo kora hanga kandi usigaye ufite mu mutwe kandi nese ungiye guhamagara Kristo usigaye utekereza cyane mfite urusengero nkajya gutumira Kristo nabanza nkamenya diri zose za Kristo none yahagera nkahita bateye umusaza sokoze ubukoje ubundi yego umugore ntago abana ha yego ututangira gushyira makoba ukavuga ati wa muntu aranze wa muntu aranze mana hari ikintu nakunda ukajya kumva umuhanuzi arakubajije harya ufite umugabo ntawe ufite ndamufite harya ntakorera mu ntara yego aba yamaze kukumenya mana aba yamaze kumenya aba yamaze kukumenya azed kereka nk'ubura guhagurukira akavuga ati we big man uba mu nzi ni wishyura amafaranga yanga yakukwezi ufite ideni ry'amafaranga aho ngaho nahita mvuga ati rero wa mugabo we mbabarira ariko bira byo kumbaza kwambaza ufite akazi ufite perime ugusuta ubutangiye kumenya ubundi mbere na mbere mu matorero hamaze guhinduka indire y'ubusambanyi ubusambanyi none ubwo butabaho bukomeye cyane sibyo oya umva njyewe ngenze umushuti wanjye ubusambanyi n'ubutubuzi ibyo bintu bibiri oya reka mbere ko tujya kuri ubwo butubuzi nibyo bindi iyo urebye muri video urabona mama Sava yishimiye ubuhanuzi ubwo buhanuzi rero sinzi impamvu none yagarutse mu itangazamakuru ameze nk'uri kubinyomoza ese nuko yahanuriye papa Sava kandi atamwishimiye okay uzi ikintu nkeka cyabayeho kandi ishobora kuba cyarabayeho menya papa Sava aramuhamagaye amuha agasopro ngo ati jya umvana mu kanwa kawe wa mugore we ndakwiyemye nganira na Kim rero dore ukuntu yambwiye yarambwiye ati ibyo mwabonye muri iriya videwo ibyinshi nabwiye abakameramani babivanamo barabikata kubera iki mama Sava we ngo yiyemereye yuko yakundanye na papa Sava mu kiganiro barateretanye ku rusengero aho ngaho mama Sava ngo yavuze uburyo ki ngo yakundanye na papa Sava ngo ndetse imana yagiye bimubwira kenshi yuko azabana na seburi koko ngariko ngo byaje kurangira hari inkundura yaje kuba ijya hanze bavuga uburyo ki papa Sava ngo yaba yarakandagiwe n'intama urikumva ngo cy'ubuzima cyo ndakize kandi muzi Akimu muri video ya Kasengo yaranamubwiye ati se ko ndi kubona uri gusaba imbabazi papa Sava uramusaba imbabazi iki buriya ngo mama Sava ngo ni umwe mu bantu birirwa basaba imbabazi ahoza ku nkeke papa Sava kugira ngo babane uravugisha ukuri oya Akimu yarabinyibwiriye muri cyane mbona nkubone nagiye kumureba njyewe reka mi reka mi kureke reka mi kureke nawe reka mi kureke hano ibintu afite amakuru reka mi kureke o arabura bure nawe bure gato iyi video uri kubona aha ni muri biro iwe aha ni muri biro aha ni muri biro iwe ndahaze twemeze nigeze kujyana na Joshua Mane nanu ndahaze yego so bivuze iki rero aho ndera ka dushaka Akimu tujye kumuha ikiganiro ahubwo se watse nkamuhamagara kuri WhatsApp ko akemere ka tuzamuha ikiganiro bro muhamagare cyamwe ya namamagaye muhamagare cyamwe muhamagare umubanza umubwire ku ruhande ko turi mu kiganiro umbwati waduha umwanya niyo bya iminota ibiri ukatubwira ko ubwo butubuzi bwawe bagushyizeho uyu Akimu ni nawe wahanuriye umuntu witwa Judith ko azarongorwa n'uriya muzungu nyuma yo gutandukana na Safi okay cyane je najye ariko n'umuntu kucyumwe napanze kujyayo mana napanze ko nzajyayo twazajya ariko yego ko kucyumwe napanze kujyayo araciringa rwose araciringa mwana mwiza
kuba tare kumfata reka duhamagare mama Save hamagara mama Save Aribiz, umuji mama Save reka mwumve neza ikibazo ntago ari bumfata papa Save oya why not papa Save ibyo bintu bimushyira papa Save nawe ariko ngo yabihakanye Non, gusa icyo nakubwira cyo reka swati akasanga yavuze gutera swati swati wayongera onje vore uri buryo wabuze ikinyarwanda se si ubukwe ntabwo ndi kabi cyane oya biga ke gake abamo barakira no muri papa Save eh wonyeke ndikubwira wonyeke tipe ari busy mwihorere mana ubwo utagufashe warangiye umpamaga umuntu rimwe ntamfata yabyarangiye so ikigaragara cyo from mama Save yagiye kuhita binyomoza menya papa Save umugore ati yamaze ko mwiyama mvana muri ubwo butiko cyangwa nkwirukane muri papa Save undi nawe aravuga ati none se niba bitababaje papa Save kuki wagiye kwinyuraguramo aha bya bindi bya wa mugore mukanya wavugaga ngo yaramwe ngo mimanuri pantaro ngo byose nkuramo umuntu uri pantaro ufite ubuye bwenge n'uri kigo Big Man aha ngaha iyo urebye neza muri no video ubona ko mama Save yishimye yari yabyishimiye oya reka tureke okay mureke tureke kuvuga n'ibintu byinshi umugore wese uri single mom indoto ze ziba ari ukubona umugabo kubera iki umugore wese wamenyereye kurara yambaye ubusa bro biramutonda biramugora usibye nibyo iyo muhanuri iyo Rwanda cyuzuye hari umuma mu bubirigi yaramvugisha arambwira ngo Big Man icyubahiro cy'umugore ni umugabo of course yarabivanye kuri uriya mugore wa Pastor Claude avuga ngo arambwira ati Pastor Claude uriya mugore we n'imbwa zizamwurira nuko yambwiye atuzi impamvu se batangiye kumenyera n'abandi bazaga gukora mu rugo iwe kuko nta mugabo uhari Pastor Théogène yego Pastor Théogène arambwira ati rero ati none se ugira ngo mama Save ari ubujama bwirwa bumutereta ubwo aribwo bwose ariko afite umugabo yajyaga ati umugabo wanjye araje nta muntu mani nta muntu tujye niyo yaba afite imyaka 40 ni 90 adafite umugabo nta muntu ubutamushaka hanyuma se reka twibaze ngo niki kiri gutuma mama Save ubu buhanuzi abushitinga cyangwa abuhaye papa Save yamukatiye yamaze kumwiyama papa Save yamwiyamye aramubwira ngo ndakwiyamye mvana muri ubwo butiko bwanyu budafite 12 budafite ku murindi budafite 15 tuvuga ibintu dusubira ibindi ariko uyu mupastor ibintu biri kubera mu masengero nabyo uyu nguyu hakimo ajya kubivuga yari afite amakuru neza yuko mama Save akunda papa Save urakose hakimo ibigaragara byo yaraga nta kuntu wakinana n'umuntu imyaka 2-3-5 irindwi umwe yitwa papa Save bivuze ngo bakina ry'ibyabana umugore kandi abagore bakina ibintu bimeze nk'ibyabana baryama amusasira amwita umugabo wese ariko uzi ibintu bibera kuri seti uzi ibintu bibera kuri seti uzi yuko babasasira mukajya mu gikuvurori mukiyorosa bakabashutinga muri kugona bakabashutinga umwe uri kumusaba undi yakwimye uri kumukora ku kibuno ugira gute biriya bintu nje nakinnye filime nakinnye na Bahati Makacha nakinnye muri filime yitwa My Ex Boyfriend umuntu witwa Bahati Makacha ntabwo yari azi kurongora umugore we ari nje uzi kurongora ujyaga kurongora umugore wa Bahati ari nje upfubura waramurongora umugore wa Bahati of course
byageze aho ngamo amafaranga miliyoni 70 kugira ngo murongore yego ndanamurongora neza cyane urakoze reka nkubwire Kristo ikigaragara cyo niba arta niba atari ubuhanuzi buri official uyu mu pastor Akim afite nibibwirano no umuntu wamubwiye kandi icyo nkubwiye cyo kimwe nge nago nyaca ku ruhande hari umwe mu bantu bameze neza mu rusengero rugwe bakina muri mama muri papa sawa wundi nawe hari ikintu mutazi n'abaciye mwije wundi nawe nyine hari barakina ubwo se ibintu byose urumva atabizi arabizi amakuru arayafite neza ubuse reka nkubaze kugira ngo n'uwo pastor nawe twike agomba kwifashisha papa sawa nyine kugira ngo byumvikane kugira ngo byumvikane afite urusengero ariko nakeneye afite n'amafaranga akimu agenda muri vision uvo modeli aba muri vision city ashaka pa social media aba muri vision city agenda muri vision uvo modeli bonye fite numwe bonye fite na nimero yo mu bwongereza cyane ino mu bwongereza afite na after visa ya Canada no muturage wa Canada yego na wari kicyo kintu cyo mama savavuze iki cy'ubutuzi ugikurikirana kuko inshuti ye yamujyanye muri mama sava nayo yabibwiye iki ngenda bikubwiye icyo kintu iki ngiki mama sava vuze cyo butubuze muri gukurikirana arakize abyo mvuze nta kintu mvuze nge mbivuze nago nasubira gusenga ariko se niba haje umuntu w'ikigoryi sibyo akaza ako aya reka tuve kuri topic tujye kuyinda sibyo njewe nsoza reka mbabwire hari ikintu muri kwirengagiza bro dufite generation y'abapasteri batandatu hano mu gihugu bari gukora ibitangaza uwa mbere ni uyu Akim uwa kabiri ntabwo ndi bumuvuge n'uwa gatatu n'abandi ntabwo mbavuga kuko ntabwo igihe cyabo kiragira ariko ibitangaza biri gukurura abantu bigezaho abapasteri aribo bantu bacuragura aribo bantu baragura aribo bantu basenye ingo reka nkubwire nagiye gusenga ahantu umupasteri arahaguruka ahagurutse umusore aramubwira ngo uriya mukobwa mubana Imana inyere uriya mukobwa muteretana ntago ariwe muzabana Imana inyeretse yuko ni mubana nyuma y'amezi atanu muzatandukana nugera mu rugo saa tanu z'ijoro umuhamagare umubwire ngo ntago tukibanye no batamusenye ndabonye umupasteri uhagurutse umama akamubwira ngo mama wanduye virus itera sida mu rusengero urimo abantu igihumbi bro wanduye virus itera sida genda ujye kwa muganga wipimishe ibyo byonyine guhagurutse umuntu w'umumama ntago uzinga ari kumwe n'abandi ntago uzinga abana be ntago uzinga ni umukwe wa kanaka cyangwa afite abakwema aho ngaho uramubwiye ngo arwaye sida by'ubwabyo nkubaza wayinteye se bivuze ngo dufite abapasteri basigaye barigize bashaka kuronkera muma noneho dusigaye dufite n'abantu ariko rero dusigaye dufite n'abantu bafite abahanuzi babo yego duhumure n'amaso abantu hari ikintu kirekeranye n'ibitangaza hari ibitangaza bikorwa n'Imana hari n'ibitangaza bikorwa na Satani ngira ngo mwagiye mwumva inkuru nyinshi zagiye zijya hanze z'abantu bagikuzimo kandi nibyo koko bajyayo bakorana imbaraga zikuzimu kandi bamwe na bamwe babaye abapasteri ngira ngo hari umupasteri wo muri Nigeria bitaga Joshua TB Joshua amaze gupfa hari ubuhanya bwinshi bwagiye hanze bwerekana yuko yakoranaga n'imbaraga za Sekibi sibyo izi myuka mibi no kuvuga ngo nimba uje gusenga uje guhanurirwa cyangwa se ugira ngo bagukore ibitangaza sibyo umuntu akaza imbere yakaguhanurira rimwe na rimwe umenya yuko uwo mupasiteri cyangwa se uwo muntu wemera ashobora kuba n'umuntu akorana n'imbaraga z'ikuzimu ashaka kugukora ibyo bitangaza ukabibona koko ariko ye izambaraga zabimukoresheje ari imbaraga za Satani buriya ngiye umpanuriye ukaza ukambwira ngo ese ikibazo mfite kimwe kuki nta muntu ujuhanura ikintu kibi kigiye kuko oya buretse gatoya kuki nta muntu ujuhanura nkungu ngo akubwire ngo big man uzapfa kwa kane aguhanura ikintu kibi nuko zikejo utazagaruka bakunda gukura bishyira bajyana ku maranga mutima yabo uzimpamvu ngo nano handitse ngo azabaho yuko abahungu bose b'imfura bazapfa harya abahungu bose b'imfura muri Egypte yego none se kuki ni Mose bahigaga Mose farao yararimo guhiga Mose kuko yari yamenye ko havuye kugiye havutse umwana uzatarura ubwoko bw'Imana aribwo bwa Isiraeli kandi barabacakara muri Egypte yego rero uwo muhungu uje ashobora kuzaduhekura muri Israeli bari abantu b'abanenganenzi ntabwo bari bazi gukora urakoze none se kuki niba muri bibiliya hatinyutse hakandikamo ngo abana bose b'imfura bazapfa
bazitaba imana kuri uwo munsi kubera ibyaha bakoze kuki wowe utampanurira ukambwira ati big man no kurindi kukubona mu buzima bwawe ubayeho nabi bose uzuryo bakubwira narimbonye ugiye gukora impanuka ni ndambi ngo narimbonye ugiye gukora impanuka imana ikuriyo ngo ikamyo yari kuzaturuka gutya ngo urabana hari apeyaje ngo mu mugi urabona ngo yari kuzazangika kubita ngo moto ngariko imana ngifashe ngikamyo ngicisha ku ruhande ubwo icishe kwandigiye kwica abandi bantu muri majye ubwo nyine ngiyewe ndarokotse ariko abandi bagiye gupfa kuki wenda tambwira ati big man no kujyana kane uzapfa big money uzafungwa big money na big money na kirizo dufite aba pasteli reka masomere umurongo umwe reka mbasomere umurongo umwe Yeremiya 23 reka bose gatoya Yeremiya 23 umurongo wa 21 nawo ndi busome no wa kabiri gusa na 22 gusa abari bubishobore baramanuka bagere kuri 40 kuko ni hari haravuga ngo aba bahanuzi sinje wabatumye ariko barihuse niko birivuze sinavuganye nabo ariko barahanuye dore ngibi bivuze ngimana irabizi neza yuko dufite bamwe mu bahanuzi bakoresha ubwenge bwabo n'indamu yabo reka nkwereke nkubu hari video twa turi kureba je mu pasteur wabwiye umugore ngo mbonye yuko urwaye mu gitsina ngo kirwaye kibyimba ngimana yambwe ngo kure deliverance ngo ndagira ngo nguhumirize ngo reka tujye hariya mu gahuru bajayo ngimana irambwe ngo kugira ngo ukire ngo mu kibyimba kiri mu gitsina cyawe ngo birasaba yuko noherezayo ikuboko kwanze ngo nkoremo umugore nawe ikirofa gusa cy'ikigoryi kivana mipanda arabyemera se kiremera mwikariso kivawe yarabanje ngo yoherezayo ukuboko mwikariso arambwe ati kariso iri kumbangamira ati vana ati vana mikariso umugore nawe arasaba ngo avana kuno dufite abantu bayobye umugore arasama arahumiriza akajyabangwa ngo Yesu we ngo no mugitsina byarangiye umugore aho abumbuye amaso asanga ngo nibishaka nawe yagize gute yiyambuye nawe yatangiye gushirayo igitsina cyo ngimana ngirambwiye ngo rero nginyeretse yuko uzambera umugore ngo niba uzambera umugore ngo rero ngo birasaba yuko ngo turyamana narase ubwo bari he bari bara hano mu gishanga kibatsinda hari yamurongore mwishyamba rero dufite njewe hari umugore uri mu gihugu ntari kanyivuga ariko namuvuga izina ari muri Canada yarambwiye ngo njewe nabaye mu rusengero rumwe rwa ADPR ahantu ntari buvuge twajya nari ndi muri korali twakoraga amasengesho y'urubyiruko mu masaha 8 saa 9 mu rukerera buri wese yabaga afite umukobwa ari hejuru hejuru ni ibiki bari gusambana bivuze ngo rero mu rusengero no hantu hari kubera mabi nindiri niba uyu mupasteri nibishaka yararongoye akuye umugore nayo nikiwereweye umugore si kigoryi imana kamara njyewe none amakuru mfite reka nkubaze ngize imana ndakubonye hanga yego birazwi yuko Pastor Mutesi ngo muri inshuti sibyo se yaranagushimiye ejo bundi yarangi ni inshuti y'umubyeyi mwiza rwose n'ejo ngiziza yambwiye ngarancira ni umuntu wanjye pe ntago namubeshyira ariko azashyiriwe okay amakuru avuga yuko uyu nguyu icyo kibazo ko nubayitangiye kuntera ubwo amakuru avuga yuko uyu nguyu pastor nibishaka yagiye kwa Mutesi mu rugo ngo agiye kumusengera Mutesi akisanga nibishaka ari kumuka bakaba yego ariko umukora ngo ashaka kumukoresha iki mpuza bitsina imibonano sibyo no Mutesi agahita abona ko ibintu bindi isura akamusora nabi n'inkoni zivuze ubwo ntuzangaruke ari nayo mpamvu yaje avuga yuko ngo
Mutesi ngo na umuntu gabo azajya arongora azajya hita bapfa ariko rero njewe ndi leta kino cyazo naje gukurikirana ku uyu mugabo amaje gukora ibintu byinshi uyu mugore yabivuze yavuze uburyo yamusambanyije yanamusambanyije je bintu ndumva biri kujya guhura nibyo byanuze yaba byamutesi yaba ari kumubeshera yaba ariko yahanwa n'amategeko ariko niba nibishaka waratinyutse ariko ngo washyizemo akaboko kose ako ariko uriya mutipe ashobora kuba akunda hasi uzika rumwe mu bantu mani ibaze kubwira umuntu ngo Imana ngo irambwiye ngo kuri deliverance mu gitsina nanjye vuga ngo mu kibuno nawe ibintu utangiye gukina ndabaza ngo ukinye ibiki why don't know things as ku munsi wa mbere twavuyeyo ku munsi wa kabiri turagaruka nge ndagaruka njyenyine umukobwa yari asigaye none mbasha kumwibonera amaso ku maso arangije nsengera aranyatuza amaze kunyatuza arasengera arangije kumubona tamubwira nsengera itanyaturira arambwira ngo hari indwara ngo Imana imweretse uko ndwaye ngo ariko ngo niyansengera ndayikira ubwo byagenze naramubwiye nise iyo ndwara imeze gute nanjye arambwira ngo ngo yabonye uko ndwaye ngo ndwaye ikibyimba mu gitsina ugomba kunsengera icyo kibyimba kigakira yanyoheje igihugu bwa mbere ndaza ndahagera turasenga bisanzwe n'ubundi manuka muri cya gishanga njye manuka muri cya gishanga turasenga biri aho ngaho arangije mumaze kuba nk'umusaa 12 hafi mu masaa moya arangije arambwira ati rero igitangaza cyawe Imana igiye kugikora nta bantu bari bahari uwo munsi nta muntu wari uhari arangije arambwira ati igitangaza cyawe Imana igiye kugikora igihe ugukize aho twari twicaye twarahavuye yarambwira ati tuve hano hantu twicare hari inyuma hantu hari hasaga nk'ari agahoro turahabwo twarahahagurutse tukagira twicara hahandi arambwira ati rero ati ngaho humiriza ngiye kugusengera ariko uku gusengera kwanjye ndagusengera nkurambuye akaboko hahandi afite uburwayi yego uwo munsi wari wambaye ute nibwo byibuka uwo munsi nari nambaye ipantaro arangije arambwira ati ndagusengera hahandi hari uburwayi niho ndarambura ikiganza nurangiza ukagira nari nambaye ipantaro warambwira ati njye ngiye kugusengera ndambuye ikiganza hahandi ufite uburwayi arangije arambwira ati nimpumirize dusenge ariko nyuma yaho mu guhumiriza arambwira ati rero ati ushobora wabasha kumanura iyo pantaro nkageza ka kaboko kawe neza ahantu hari uburwayi kuko numva ko ngiye kwizera gukira namanuye ya pantaro ntabwo nabitekerejeho impumbero yanjye yari kuvuga ngo nsengerwe cya kibazo cyanjye gikemuke kuko akenshi naho yamaze kubimbwira ko mfite icyo kibazo ngira ubwoba muri njyewe mvuga ni ngiye gupfa kubera ikibazo mfite ariko Imana niramuka ikinkishije nzabaho muzima ubwo rero ibyo nabikoze ntitaye kuvuga ngo hari ikindi kibazo kirabaho numva ko ari umukozi w'Imana ugiye kunsengera nk'uko bari baramubwiye ko akora ibitangaza ari umuntu ufite amavuta sinigeze ntekereza yuko ibyo ngibyo byabaho yego ipantaro ndayimita nyimanura arangije muri kwa kuyimanura arambwira ngo nimpumirize ngo noneho dusenge ngo arambureho cya kiganza mu kurambura cya kiganza ngiye nari mpumirije nagiye nongiye kubura amaso kuri uwo muntu ashobora kuvuga ati reka ndebe gatoya mbona umugabo yakuyemo ipantaro nari namaze kumanura ipantaro yanjye nanjye nari nsa n'uwambuye amaze gukuramo ipantaro yanjye arambwira ngo Imana iramubwiye ngo imweretse ko njyewe ngomba kuba umugore we ngo njye tugomba kuzabana ngo niko Imana imubwiye ngo kandi ngo nicyo kibyimba ngo kigiye gukira ngo kubera ibitangaza by'Imana ikintu ngiye kiza kunshengura cyane mu mutima wanjye ni ukuntu nyine yambwiye ngo nutemera yuko duhuza umubiri ngo ntago icyo gitangaza kiri bubeho ngo nta nubwo Imana ngo uremera yuko ubwo uburwayi buza kumvaho ubwo
naricaye ndatekereza mu mutima wanjye numva mbese mbaye nk'uwikanze ndanje ndavuga se ko nta muntu uri hano ngo ndamutabaza ndavuga ni mana ngi bini biki bigiye kumba aho gusa akomeza arantitiriza arambwira ati mpaka bigomba kubaho nka gusengera imana ikagukiza kandi nyanyeretse ko ugomba kumbera umugore ubwo icyo gihe ndabyibuka yabaye nk'ubukoze kugahato ariko nge numva mu gutima wanje tekeraho ngaho yabaye nk'ubikora kugahato ubwo yabikoze kugahato nuko mfata no kungufu cyambere cyo uyu mukobwa cyangwa niba ari umugore ni umugore ko afite umwana sha IQ ye iraciriritse oya aba mama benshi oya ikintu bajya mu buhanuzi ikintu cyambere ikintu kanze baze babwire yaramurongoye kandi nimba yaranamurongoye yamurongoreye aho aho ngaho hazamo n'indwara zandura mu bibonano muzabitsina nta predance oya nimba ajya hano hose adubika kuko nose urumva atarongora aho bonye hose ariko man abahanuzi babahaye akazi kese urumva atarongora ahantu abonye hose ashobora no kumwanduza indwara ashobora no gukora igihe sibyo oya ni icyaha yakoze ariko umugore nimba navuze ngo umva umugore nimba yaravuze ngo yabikoze ku gahato uyu muntu n'inzego zimukurikira aba bagore bakunda ubuhanuzi mu buzima bwabo urakoze kurizo ucyuri cyabaho uyu mukobwa niba ariko beshyira n'ibishako niba ariwe n'ibishako afungwe niba aje kumubeshya nawe umukurikirane ariko niba koko nibishaka niba kwima DNA bagasanga nibyo uriya mwana nuwe yaratinyutse bamujyane ku ipine bamuhambire ku ipine kwa kundi rigende ryikaraga ku buryo bigende ku ruhande rw'ipine gurutse n'ipine ari iringiri bamushyira hano ku buryo ipine rigende ryikaraga cyangwa paka bamugereje mageragere kuko birababaje kuba kwitwaza ijambo ry'Imana ukaza kwangiriza abana cyangwa abagore b'abandi sibyo wenda tuvuge nabo bagura ubwenge bwabo buraciriritse sinzi uburyo bigenda reba wa wundi reba uri kumwe n'umugabo kamera ubu umugore usenga azaguhamagara ati kamarade ngwino nkusengere w'umucecuru nugera nugera hano bajya kuderevurira bari kuderevurira ubwo ngo vana mipano ndebe pipi yawe nurangiza uyivanemo nawe uhumirize ariko mari ngo nkire gitsina ariko sebo ko ibyo bavugaga koko nibyo krizo witwa Mutesi yashatse kurongorwana nibishaka koko nico bapfuye nawe yashatse kudubikamo nibishaka ko yaba ari umurongozi yashatse kurongora Mutesi ahubwo ntago yaba ari umuhanuzi nibishaka yaba ari umurongozi yego yagiye kudubikamo birango dumbri beta umgato zabaze ako nawe ipashe muremure icya Mutesi wawe ariko reka satani twumve akibaze nibishaka andi magambo yanuza yandi ya masava yego mama Sava akeneye umugabo ibi ngibi ni bimwe mu bintu biri mu butubuzi buri mu nsengero cyakora mani badusebereza abandi ba pasiteri twemera ngiye mfite ba pasiteri nemera hano mu Rwanda nemera nibyo bakora nemera aposo Mignone Kabera si umwemera wowe ntago munsi nemera uwitwa prophète Ernest ndamwemera nemera uwitwa prophète Jean Paul Kayonde n'abantu bakora ibintu erega buriya guhanura ntago ari ikibazo ubwo guhanura hari ibimenyetso kuko Imana yaguhaye ibyo uri gutanga Imana yabiguhaye cyangwa witumye twagiye pastor Kim yarampemukiye icyo ni cyambere nagiye gusenga bisanzwe ntago nari impaye twagiye Pastor Kim yarampemukiye icyo ni cyambere nagiye gusenga bisanzwe ntago nari impazi hari ahantu n'ubwa mbere nari mpagiye ibinyamakuru bimbabarire byanditse inkuru kugera kuri level banditse ngo mama Savuriya Pastor yari yamwishyuye manira Pastor sinari muzi ntago nari muzi nagiye gusengerayo ari umusista wantumiye kuko mani iki ni kongera gusenga tu ariko nago narinzi ko ibintu byo gusenga ederi sinzanasubira mu rusengero reka nkubwire impamvu nabyanzuye kubera yuko mu rusengero hasigaye harimo business more than kubwiriza cyangwa gushaka intama z'imana ego gushaka intama z'imana nagiye gusenga umupasiteri arampanurira ibi niyo mpanuriye ni amafuti 100% ni ubusa muri make
kuko ntago ntekereza ko Imana Pastor Kimu ari Imana yinjije itazi gutandukanya Papa Savana n'itegeka Gratia. N'itegeka Gratia nta ubaho. Habaho nani Papa Savana ubaho habaho n'itegeka Gratia. Ntago ntekereza ko uwo mu pasteri Imana yari injije yo kuvuga ngo zashakana n'umuntu utabaho. Je ne sais pas si tu as vu ça. Ese wakimu kwa yafuze mama savana papa savo hundi Ese hundi mama savo tanja kusa nimi Hundi fitiche chibazo Aka mwene na nkuru Harimo yuko harimo urukundo n'umundi Rwabayeho cyangwa se Ndetse ngo umuntu mama savo Umuntu kwa mama savo akaba ahora asaba imbabazi papa savo amubwira ati tubane tubane Urakoze iyo nkuru Nyuma yo kubyora asaba igihe hanze Ngo mama savo nta ubaho Gashobora kuba papa savo yararakaye Bishobora kuba ari byo byatumye arakara byatuma yaragiye kwirukanwa muri papa sa muri papa sa yambwiye ati nyamara rero badukundana dukundane mwibanga mwibanga bireke kujya hanze bireke kujya hanze nibana na gutera ngo utere mwibanga iyo umuntu akubwije ukuri akagukubita ahantu akabaza ryana bro uraya ariko ya ahubwo ikintu uko ari igihuha oya ikintu nekereza ikintu nekereza ariko ubwo nitezo yanjye ndakura icyanyu mama safa ashobora ko yari ifite abandi bajoma bamutera ku ruhande akavuga ati wa musenzi we w'umupasteri kundaburije urakoze ako kantu rero ubwenge bwawe burimo kugenda busamuka n'icyo kintu ndi kuzamuka yego mwese nabwo nyina ubundi ni bukeye ni bucyamuzo musanzwe reka nkwereke akantu uvuze niko kano kanya hari abakobwa benshi cyari abagore benshi hano Kigali babifuza kuba bari ari kumwe n'abahungu bane kandi bose bakundana ni nako bimeze akeshi abeshi muri Kigali nta mukobwa ugira umuhungu umwe yego cyase ugasanga umumama uyu mutagetinze hibi cyase ugasanga ukunda nzajyana nawe cyase kriza ugasanga umumama afite boyfriend n'umugabo story yo rayize neza yeah umuntu yifite boyfriend ari ahep yego ariko yifite nande n'umugore kandi umugabo aravaho ngaho Amvuto n'injuri kuya ba. Sibyo. Ugasanga bigenze gute bibaye gutyo. Mama Sava ugasanga agiye kwiraburiza na Papa Sava ari uburyo yabigenzaga ariraburije ko nibareba. Igikuru nuko ari byo twamenye uko mwakundanye uko namukunda wiri gusaba imbabazi ngo mubane. Cyo ni ntago ari igisebo. None se aho guriya mugabo yarabeshye uriya mpasteri. Mama Sava sakeneye umugabo. Mama Sava ni baramubwiye ati ugiye guhabwa divorce kandi akeneye Papa Sava umugabo nyine uwo mugabo oya mama Sava akeneye Papa Sava ni nayo mamverega habaho mama Sava agize ishaba yashakana na Papa Sava agize amahirwe niyo mahirwe yabagize mu buzima bwa komeye yabatomboye rega Papa Sava afite amafaranga Papa Sava cyo ni cyambere Papa Sava numwe mu bantu none kintu utangaje kikwereka ko Papa Sava nawe rega Kristo mu rukundo hari ibintu muri no minsi bisigaye byaraje uyanga urukundo ngo burya ngo icyambere n'urukundo ngo amafaranga ntago abakenewe bro ndakurahira imbere y'Imana tujye tureka guca ku ruhande mu rukundo hakenerwamo amafaranga icyambere n'urukundo rukunganirwa n'amafaranga ahubwo ntatajyagira umuntu kubeshya ngo amafaranga Kristo hatazagira umuntu kubeshya ngo n'urukundo man urukundo oya ngo nta kintu ukurikiyeho ngo niwe ngo n'umutima wawe wonyine none se Kristo umukobwa wawe nako tuvuge njye ukiri gutereta kuko mwese mwebwe mwabaye mariye umukobwa azaza kunsura mu rugo ahagere saa yine atahe saa kumi nta n'amazi muhaye atanariye kandi yatezewe oya umugore none se azava tuvuga wenda Kimironko azava he n'amaguru angereho big man muri iyi minsi umukobwa utajyana muri salon ngo umukoreshereze inzara umukoreshereze makeup umugiye ahantu umusatsi ukore ugende umugure agakanzu agakito keza parufe nziza ugurire umugure umwohereze gift y'ururabo umwohereze kado y'amakariso duzeni uwo ntago umukunda ntabwo yakwemera ibyo ngo bahita bakubwira ngo jya kubibwira nyabugogo twesamuke rero wajya ko mugenzi wacu DC Crema agere gutyo rwose ejo bundi yigaragaze twamwifuriza se kuzakwe busaba mu kwa karindwi mu kwa munani mu kwa karindwi ngira ngo nibwo buzaba wenda batazi uriya mukobwa yitwa Juliane Eliane ego
Gikondo. Gikondo. Yitabire Miss Rwanda. Yitabire Miss Rwanda. Yari afite umushinga wo kurwanya wo kwita ku bana bo mu muhanda wo kwita ku bana bo mu muhanda ubwo nyine disclaimer bari bamaranye ngo imyaka itatu bakundana mu rukundo so mwibanga rikomeye ya ariko subundi urukundo rwa urajya kurushyira hanze kugira ngo bigende gute dore ko ngo disclaimer yari afite n'abakobwa bari mwirukankaga bo muri Amerika no muri Canada benshi bashanga ariko abakobwa mwabaye iki ari umukobwa ejo wanditse message mbi byatari abakobwa mwabo nibo mana umujama yiteyemo umukobwa sibyo tindo krizo numva icyaba gitari ukuziba mana ukicecekera ari umukobwa ejo wanditse message mbi yandika kuri Crema ntago nayisoma ko nagari nziza bigaragara ko afite ijinyori afite managahinda yanditse message mbi nibo kwishaka hano yanditse mu basho yanditse message ndende kuri Crema nyine ndabase nk'uyu nguyu umuntu yara niba taguhisemo bro ntaguri kuri calibre sibyo cyaba kiza wakicecekere cyose ukajya kubona umukobwa aravuze ah ngatwaye iki se katwaye imbwa kandi we warwaniraga washakaga kuko iyo mbwa mugira iki umushakana nagubuka nagubuka ya foto yo mu mama bro reka nkubwire his excellency yaravuze ngo kuvugwa ntawe byishye cyane courage rato amugana Clema courage tuzakuba hafi rwose narabyishimiye nari mbizi uriya munsi bari bahumbwiye ubwo ndabyibagirwa ariko nanubwo yari yantumiye nagure kujya atantumiye subwo bibaho bari babimbwiye sinzi hari undi muji wakoze ubukwe mu minsi ishize ari mu murenge bro haza umukobwa hurutura message y'ibitutsi umana yahurutuye message y'ibitutsi aramutuka ngo utwaye iki kutwaye imbwa nyine abantu bose comment bakaza bavuga ati bise kiyumbwa bajyanye ikubabaje ubundi tekereza kuba imbwa yagenda ukababara oya hari igihe ubusanga umukobwa we aberanye n'imbwa yumva aberanye ah darangira message nayo wonye uyu muji uramubona yari igire mu murenge ariko baramuhishe umva message yanditse mubagome babaho nawe urimo uwa rwavumbawe gusa iyaba iyi nkoshwa yari izi ko nta kijyanye nayo yagabanya umurego ariko nigende yumve ko na nyina wundi yari umuntu ingirwa mugabo ngo ni umuganga umuji yari umuganga ingirwa mugabo ngo ni umuganga isindira yibonye hose igacurira no mu icumbi ibyayo bizageraho bimenyekane gusa uri umuhemu zimuri Urumuhemu zimuri nuryama ujye ubura ibitotsi nurya bikurwaze inzoka nuhumeka uhumeke ubutindi bwawe ikigaragara cyo uyu muji umukobwa yaryamanaga n'uyu muji ikiba kibabaje rero tekereza umuntu arakwanze ariko ngo ni imbwa mbese kuki uri kurwana n'imbwa nyine waretse imbwikagira mani none njyewe umva ngusobanurire njyewe nzi umukobwa w'inshuti yanjye afite umu ex we ariko baranubu baracyaryamana uzi ukuntu ari proud ye afite ubukwe yarambwiye ati ninjye uzaba uri kuri table de ne nawe yase ntuzashyiramo akaryo ukumve ibi bintu bireze cyane cyane abasore baba barashimye ahantu henshi hatandukanye dore ko ibi mugiye cyo guteretareka abakobwa mugiye cyo gutereta we usibye nibyo ariko ubese kamara ubufite ubuhe burenganzira bwo kwita umuntu imbwa kuko ashatse undi ngakashatse undi usibye nibyo ibyo ubundi byo birakureba imbwa wayiretse ikagenda wowe murekeri iyo mbwa ye nawe yashimye imbwa ko bazamenya ibyo erega umva ngusobanure njye unyitiye umugabo ngo ni imbwa nabwiye ati n'ubundi njye nanjye ndi imbwa akazi njyewe ninjye waremewe iyi mbwa so rero ni kandi imbwa ziramenyana imbwa n'imbwa akazi buriya ziramenyana so umusore afite uburenganzira bwo guhitamo ari nabyo disi kema yakoze yahisemo umukobwa ni na mwiza umukobwa witabiriye misi rwanda bambwiye ko afite n'imico myiza bambwiye yuko kandi na disi kema nawe ni umusore ubona uri poze wita ku kazi ke akora urugo rwabo ruzaba rwiza mani reka tubifurize kugira urugo rwiza isha n'ihirwe dushimira abantu bari bahari uwitwa ivuri yararirimbye alexi mubo cyari ahari isimbi modo yari ahari ngo yashize
yanyuzemo nagatubutse rwose yanabemereye ni intwerera nikomeye umwe mu magwiza atunga hanyuma rero disikrema irongorere rwose aho kugira ngo uzandure mu mihanda dore habayo dore asigaye muri imihanda abanyamakuru bose ni ndongora ndongora mu diaspora imana shimwe yuko tarungowe nese kurungurwa ariko ari ibintu hari mvugo nyene zibaze kuriye gucika sibyo ndongora mu diaspora nta mugore ugirongora umugabo na urabizi bibaho mu buzima sibyo nta mugore ugirongora umugabo sibyo cyakabiri ntitukaje dufata yuko umuntu ashaka yo mu diaspora wumve ko nta rukundo rurimo sinza makosa asigaye yaraje muri ino minsi sibyo ngo kuba ashakanye ngo no mu diaspora ngo nta rukundo rurimo bro ntago bajye bavuga bantu urukundo rurizana ushobora no gukunda umuntu uri Sudani y'epfo sibyo ushobora guhura n'umuntu uri Marawi mugakundana ushobora gukundana n'umu diaspora wese wibuka dore umuji wanjye nguyu twariganye high school twariganye mu Tronkome sibyo mwereke se simaze mubwira ngo iri zina n'umuntu agiye gushaka ko ari rirerire agiye gushaka umukobwa ubukwe buzabera ahantu hitwa Jinja muri Uganda kandi uyu muji sano berekeza Kenya uyu muji twariganye sibyo n'umusirikare ese ubwo mwubwo n'ese umusirikare ubibonye he Comrade. Wavuye kuri Asia akaza kuri Ariakuru uyu rwose numwe mu rugero rwiza rw'abantu barimo gutukisha abakozi b'Imana bamwe erega muri imihanda hari abapasiteri bakora neza kandi twese tuzi twemeze bivuze ngo niba abapasiteri tuzi bakora neza hakaba hari n'abandi bari kubasebya bivuze ngo bari kwica ibyo bakora ndabeshya abantu baza niba bamasaba ageze kuri kuvuga ngo sinzasubira mu rusengero byibaze bivuze ngo hari n'abandi benshi bahuzwe umva uzi yuko hari abagabo benshi batandukanye n'abagore babo njyewe hari umugabo nzi uyu mugore yagiye gusenga ahantu mu cyumba cy'amasengesho umuhanuzi aramuhanurira aramubwira ngo izi saa turi kuvugana umugabo wawe arimo arasambana ahanahanahanaha asanzwe asambana ahanahanaha agiye aramubura aho hantu saa nta n'ubwegeze ahagera aramubwira ati nyamara niho bajya basambanira barashwana ubu baratandukanye bivuze ngo hari abakozi b'Imana bashobora gutuma abantu batandukana bagakora ma divorce reka dusabe abakozi tunabwira abantu babe maso ni gute ujya kumupasiteri akakubwira ngo kuramo ipantaro ni gute bakubwira ngo umugabo wawe ngara kwanga guca inyuma kandi ari we mu bana niwe wakabaye kuba umuzi so reka tubwire abanyarwanda n'abakurikira ibiganiro bya GP Rwanda abanyarwanda muri rusange nimureke kuba abantu b'ibimara mu mutwe nawe mukoresha ubwenge bwanyu ndabeshya reka twigendere muramuke